kwakira iby'umuntu iri gushaka kugera ku musozo ariko hari ikintu yemwe abana bari muzi yuko muzi itangazo nkuko ari no tangazo muri kubona uyu muntu uhagaze hano imbere yanyu muri kubona atari gukamera muzi ngo none amashusho yanyu ntayajana gameze nk'ag'abasazi muri kubona mutarabamukoze nabi mwicare mutuze maze kino giterane bagikamere nibamara kugikamera ibacoreze mu mahanga bavuge ngo abana bo mu rubaya burya baratuje ni abana bumviraga muri kureba kugira ngo bohereze amapica ganyu gameze nk'ako muri mwifashe muri kubona ari byiza noneho reka turebe abana noneho baricara batuje bashyira amaboko hejuru imana ibaha umugisha kandi ubwo muzi yuko ibiterane byacu bikunda kunyura ku rubuga kugira ngo abana bo muri amerika abana bo mu zindi migabane bavuge ngo abana bo twari turi kubabwira ngo uyu muntu uhagaze hano imbere yanyu ari gufotora kugira ngo gano mashusho ganyu goherezwe ku mbuga none mwebwe mwifashe nabi muri kubona muri abagorozi ngaho mumere nk'abagorozi mu izina rya yesu noneho reka twakire wari uri kwakira iby'umuntu aze dusengere maze dukurikizeho ibindi ni karibu turagushimye mubyeyi wacu kuko dukoreye ibitangaza ukaba utugeje muri aya masaha turi bazima izina ryawe rihimbazwe twari turi mu mwanya wo gutura iby'ubuntu turakwingize ngo twese abagize icyo baro n'abatagize icyo baronga twese uduhe imigisha yawe kandi amateraniro y'uyu munsi ukomeze kurindira umutekano n'ugasoza amahoro turabishimira urukundo rwawe nawe ukomeze udufashe kugeza ubwo turi busoreze mu izina rya yesu amena.